ese shimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza turacyafatanyije urugendo rwo kugwiza ijambo ry'imana mu mitima yacu biradukwiriye twese wari muri kirisito yesu bizatuma umuntu wawe imbere abyibuha agira imbaraga ayishyurirwa imana kurushaho hari igihe usoma ntubyumve pe ariko hakaba n'ikindi gihe ubyumva kandi mwuka wera akurikira iyo nyota iyo nyota yashyize mu mitima yacu iyo nyota iri mu mitima yacu akagenda adusobanurira kumenya cyangwa uguhishijwe ijambo ry'imana birakura birakura hari umurongo usoma uyu munsi nagira ikintu ukuramo ubutaha ukazawumva ubutaha umuvuduko utungu akazawwigisha ukumva urawusobanukiwe cyangwa urimo wiga ijambo ry'imana ku giti cyawe ukumva urabyumvise niyo mpamvu iri jambo si ijambo rirangira umuntu avuga ngo nararimenye ngewe nararirangije hari abantu bazi ijambo ry'imana pe ryinshi ariko aba bantu iyo bahagaze mu kuri ni nabo barushaho gukomeza kugira inyota kereka iyo bayobye gatoya umuntu akibwira ngo njye narebe nke byose kanya kanya igishiki ntakindi kintu ugeneye kwiga ariko biba ari ukuyoba ariko abamenye ijambo ry'imana uko ugenda urimenya urishyurirwa risiga indi nyota nyinshi ahubwo yo kurihoramo turacyafatanya rero gusoma mu buhanuzi bwa mika ni igitabo kirimo urubanza guhanwa ariko kirimo n'ibyiringiro byinshi ndetse kivuga kuri kirisito yewe kirisito mu gihe yazaga mu isi ndetse no kugaruka kwe byose birimo muri ubuhanuzi buhanuzi bwa mika reka dufatanye gusoma mika igice cya kane kuva ku murongo waho wa mbere ngo ariko mu minsi y'imperuka umusozi wubatsweho urusengero rw'uwiteka uzakomerezwa mu mpinga z'imisozi ushyirwe hejuru usumbe iyindi n'amoko azawushikira kandi amahanga menshi azahaguruka avuga ati ni muze tuzamuke tujye ku musozi w'uwiteka no ku rusengero rw'imana ya kubo kandi zatuyobora inzira zayo tuzigendere kuko isi yoni ariho hazava amategeko niy'erusaremu hakava ijambo ry'uwiteka kandi azacira imanza mu moko menshi azahana amahanga akomeye kure inkota zabo bazazicuramo amasuka n'amacumu yabo bazayacuramo impabuzo nta shyanga rizabangurira inkota irindi shyanga kandi ntabwo bazongera kwiga kurwana ariko umuntu wese azatura munsi y'uruza biburwe no munsi y'umutini we kandi ntawe uzaba kuko akanwa kuwiteka nyiringabo ariko kabivuze kuko ubwoko bwose uzagendera mu izina ry'ikigirwamana cyabwo natwe tuzagendera mu izina ry'uwiteka imana yacu iteka ryose ubuhanozi busa n'uburi muri iyo igice cya kabiri kuva ku murongo wa kabiri kumanuka ku murongo wa kane ni ubuhanozi buvuga agakiza k'imperuka guhabwa ikuzo kwa siyoni n'ubwo urusengero rwasenyutse muri siyoni izaza ruzongera rwubakwe abandi basobanuzi basobanurira bakavuga ko ibi byiza turimo tuvuga ko nta ntambara nta amahoro byatangiye muri kirisito yesu Yesu yazaga mu isi ariko abandi bakabiganisha kuri cya gihe cy'ingoma ya kirisito noneho zaba ihari ku isi ibintu byose ari amahoro niyo mpamvu bavuze ahangaha mu bikoresho bimwe by'intambara bazabikoreshamo ibikoresho bazabicuramo ibindi bikoresho bisanzwe bigaragaza ko nta ntambara nta shyanga rizongera gutera irindi shyanga hagiye kuba amahoro indi nkuru nziza ni uko na mahanga afite umugabane kuri iri sezerano abantu bose bazaza kuramya imana y'ukuri hanyuma ikindi mu nzu y'imana cyangwa ahavugirwa izina ry'imana abantu niho bazaza kuyobereza imana inziraimana tubigenze gute tubikore gute isiyoni hazaturuka amategeko hazaturuka ibyigisha abantu icyaduha no muri none abantu bakongera bakayoboka inzu y'imana cyangwa se ahari ijambo ry'imana kugira ngo ari ryo ritubera itabaza muri kiriya inzira zacu ariryo ritubera umucyo utuma tumenya desiziyo dufata ibyemezo dufata by'ubuzima bwacu imana itugirire neza dukomeje ku murongo wa gatandatu ngo uwiteka aravuga ati uwo munsi nzateranyiriza hamwe abacumbagira kandi nzakoranya abatatanijwe n'abo nababazaga kandi abacumbagiraga nzabagira abarokotse n'abatatanijwe kure bagira ishyanga rikomeye kandi uwiteka azabategeka ari ngoma ye isiyoni uhereye ubwo ukageza iteka ryose nawe munara w'umukumbi umusozi w'umukobwa w'isiyoni ubutware bwa mbere buzakugarukira ni ukuri ubwami buzaba ubw'umukobwa w'iyerusaremo reka dufatanye gusoma muri bibiri ijambo ry'imana mirongo wa gatandatu kugeza ku wa munani nguhoraho aravuga ati icyo gihe nzakoranya abantu banjye bacumbagira nzashyira hamwe abona hannye nk'abamenyesha mu gihugu abacumbagira n'abatataniye kure nzabarokora bazaba ubwoko bukomeye njye uhoraho nzabategeka nzabategekera ku musozi wa siyoni kuva ubwo kugeza iteka ryose siyoni we uri umunara ntamenwa ni wowe mpagararaho kugira ngo ndinde umukumbi wanjye ubutware wahoranye buzakugarukira yirusare we uzongera ube umurwa w'umwami bimwe byarasohoye ibindi turabitegereje ishyaka ryarongera riregeranywa rihinduka ishyanga rikomeye hanyuma ukuganza gukomeye igihe yesu azaba aganje mu isi mu cyo twakwita ikinyagihumbi ibi nabyo bizabaho uwavuze ko yesu azaza akabyarwa n'umwari yarabivuze kandi birasohora imana yacu inyuma y'ijambo ryayo hanyuma no kugaruka ko turakwizeye kuko yari aje ubwo yaje mu isi akavuka akambara umubiri no kugaruka kuganza gutegeka kwima ingoma ye nabyo bizabaho yewe bikurikiwe no kuzamura itorero dukomeje ku murongo wa cyenda ngo ariko none ni iki gituma uvuza induru mbese nta mwanya ufite cyangwa se umujyanama wawe yapfuye bituma ibise bigufata nk'umugororikunda ubabare ugire ibise byo kubyara umukobwa wisiyoni we ku nk'umugororikunda kuko ugiye gusohoka mu mudugudu ukaba mu gasozi ndetse uzajya ni buroni niho uzarokorwa ni witeka azagukiriza akuvane mu maboko y'ababisha bawe ubu amahanga menshi ateraniye kugutera aravuga ati isiyoni nihangizwe amaso yacu arebe ibibi tuhifuriza ariko ntibazi witeka atekereza kandi ntibumva n'imigambi ye kuko azabateraniriza hamwe nk'imiba irunze ku mbuga haguruka uhure mukobwa w’isiyoni we kuko ihembe ryawe nzarihindura icyuma n'inzara z'ibinono byawe nzazihindura umuringa kandi uzacagagura amoko menshi kandi ibintu byabo uzabyereza uwiteka ubutunzi bwabo ubwereze umwami w'isi yose noneho gera ingabo zawe wa mukobwa w'ingabo we yaratugose bazakubitisha umucamanza wa w'isiraheli inkoni ku itama reka dufatanye na none gusoma aya magambo muri bibiri ijambo ry'imana kuvoma ku murongo wa cyenda mwabatuye iyerusare Yerusalemu mwe kuki muboroga kuki muribwa nk'umugore ufite ibise mbese nuko mudafite umwami ese abajyanama banyu barapfuye ni ukuri bafite umwami bakabaye batakira ntibakabaye baborozwa n'ibije cyangwa n'ibije kuba ahubwo bakabaye batakira imana cyangwa baborogera imana ngo icyo akora uba mahanga menshi yishyize hamwe kugira ngo abarwanye ku murongo wa cumi koko ntimwabura kuribwa nk'umugore ufite ibisi erega muzavanwa mu mujyi mugende murara mu gasozi muzajyanwa i ibaburoni nyamara aho niho uhoraho azabakiriza aho niho azabavana mu maboko yabanze mikara asa nk'ubaza akongera agasa nk'usubiza ni koko ni baboroghe cyangwa barire nk'umugore ufite ibise uri ku nda kuko bagiye kwimurwa bagiye gukurwa mu gihugu cyabo bagiye gutwarwa nk'abanyagana ariko nanone i ibaburone imana niho izabatabarira kandi twagiye tubona abantu batabarirwa i ibaburone harimo ba daniyeli n'abandi bose batabaditswe muri bibiliya ngo icyakore ubu amahanga menshi yishyize hamwe kugira ngo abarwanye aribwira ati reka siyoni iteshwe agaciro reka twirebere uko irimbuka imana itugirire ubuntu ibi ntibikwiriye kuba n'umunsi warimwe mu mutima wabari muri kristo yesu abanzi baisiraheli bari biteguye kureba uko irimbuka igashiraho ngo icyakora mu mahanga menshi yishyize hamwe kugira ngo abarwanye aribwira ati reka siyoni iteshwe agaciro reka twirebere uko irimbuka ku murongo wa kabiri ayo mahanga ntazi icyuhoraho atekereza ntasobanukiwe ni n'imigambi afite yajyakoranyirije nk'imiba igiye guhurwa nubwo bayishimiye kugwa kwa isiraheli gukubitwa hasi ariko ntibazi umugambi w'imana muri bo kandi koko nk'uko abantu z'ibinyama babuzaga gukemera ko bajyanwa bunyagano i ibaburoni hanyuma umuntu uzikora akavuga ati ntimwemere ngo ugende imana izabakirizayo ni koko imana yagiye ibakiza yewe irongere bagarura abanongera baba ishyanga aya mahanga ntazi icyo uhora atekereza ntasobanukiwe n'imigambi afite niyo mpamvu umuntu wakubiswe hasi cyangwa warambara iyi ukwiriye no kumuseka kuko ntuzi imigambi y'imana ashobora no kubitwa hasi kuko imana yabyemeye kuko hari ibindi bintu imana iteganya imbere twebwe tutazi ntituzi imigambi iyi mana uretse ko imitima yacu igihe iteka nkunda kubigarukaho ariko igihe imitima yacu iteka ishobora kwishima nta gato yishimira ibibi byageze ku bantu batubabashe dukwiye kuzana uwo mutima mu biganza bya yesu kabwa yesu utu mutima wongera cyangwa dore nturababarira dore nturakira ura cyanezezwa n'ibibi byabaye ku bangiriye nabi mukize yesu afite imbaraga zikiza imitima akaturemera imitima ishyi urwango ruravuna kwifuriza abandi bibi biravuna yewe biravuna pe biranabiyiha bituma aho wari kwerekeza amaso atariho werekeza amaso ugakorera gusa nk'uhangana nk'uwerekana ko ibintu nk'ibyo ngibyo bidakwiriye rwose aba ari muri kirisito yesu dukomeje ku murongo wa cumi na gatatu ngo uhora haravuga ati mwaba tuyeri sare nimuhaguruke muyahure aya mahanga yashyizwe hamwe imana nayo igiye guhora hejuru ku murongo wa cumi na rimwe haranyuze havuga ngo reka siyoni iteshwe agaciro reka twirebere uko iri ayo mahanga ntazi icyo uhoraho atekereza ntasobanukiwe n'imigambi afite yajya akoranyije nk'imiba igiye guhura aya mahanga yasekaga siyoni yasekaga Isiraheli. imana yayegeranyije nk'imiba igiye guhurwa. ngo uhora haravuga ati mwaba tuye rusare mu mwenyu muhaguruke muyahure nzabagira nk'imfizi zifite amahembe y'icyuma zifite ibintu by’umuringa bityo amoko menshi muzayatsemba iminyago n'amatungo byayo muzabyegurira uhoraho ugenga isi yose yerusalemu we murwa w'imitwe y'ingabo koranya imitwe y'ingabo zawe dore tugoswe n'abanzi bakubise umwami Israheli inkoni mu musaya ariko imana ibagarutseho ibahaye kunesha amahanga yari yarabanesheje yari yarabagiriye nabi kandi akabagira nabi agashyiramo ubugome bwinshi n'ubukana bwinshi imana itugirira ubuntu iduhe guhagarara muri kristo uko bikwiriye uzaca mu bihe bitandukanye isi zagucisha mu bihe bitandukanye ariko byose hitamo gukomeza inzira z'uwiteka uri hasi ukomeza icyo uwiteka akunda bari cyo witoza gukunda ushyizwe hejuru se uhawe amahirwe rwose menshi ukomeze ibinezeze umutima w'imana aba ari ukora aba ni ibintu gikorera abantu uko tubana n'abandi byerekana umwana dufitanye n'imana ese umuntu ugirira abandi imbabazi kuko yuko ko nawe wazigiriwe byerekana ko twakiriye imana yakoze mu buzima bwacu iyo turi abantu badatanga imbabazi batarekura imbabazi tuba tumeze nk'aho natwe ku manatwikirije ari twe twigize ariko umubano tubanamo n'abandi bantu rwose ni igipimo cyiza kandi gihagije cyerekana umubano dufitanye n'imana imana ikugwirize imbaraga urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza